Rugira ngo rero twihuse cyane tudatinze turebere hamwe izi breaking news n'amakuru mu byukuri atangaje ni namakuru adashimishije habe na gato kubera ko ibyabereye ikinchasa akako na gahoma munwa ni president Felix Antoine Tshisekedi Chilombo nyakubahwa president wa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku nshuro ya mbere yakiriye umujenosideri ruharwa Jules Murumba akaba yanakiriye n'abandi bayobozi b'imitwe y'abajenosideri ibarizwa mu burasirazuba bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo nibyo tugiye gukomozaho muri inkuru ku buryo buvunaguye inkuru irambuye ni mukanya kubera ko ibi byo nagahuma munwa rika tudatinze rero mbive imuzi ni muzingo ni president wa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakiriye byimbitse noneho uwitwa Habyarimana alias Jules Murumba uri mu barwanyi bakuru bihuriro ry'imitwe yitwaje intwaro rya Wazalendo rifasha ingabo z'iki gihugu guhangana n'umutwe wa M23 Jules Murumba uyu akorera umutwe witwaje intwaro wa CMC FDP yatangarije ku rubuga rwe rwa X ko kuri uyu wa gatanu kuboza 2023 ko we na Heritier ndange ndange wo muri APCLS ngo bahuye no Muzalendo mukuru wabo ariwe Tshisekedi Chilombo Murumba yatangaje ko Tshisekedi Chilombo yabagaragarije ko yumva icyo Wazalendo ari cyo ndetse n'icyo barwanira ko rero abashyigikiye yongeye kwibutsa ko ari abazalendo bahawe imyitozo n'abajenosideri ba FDL ati Umuzalendo mukuru cyane yakiriye intumwa za Wazalendo nkibutsa ko Umuzalendo mukuru yavugaga ari President Felix Antoine Tshisekedi Chilombo Jules Murumba na Heritier ndange ndange mumbabarire aba ngo bamaze guhura n'Umuzalendo mukuru ari we Chilombo yumva amahame ya mayimayi uwo Chilombo ngo yayumvise ndetse ababwira ko yiteguye gufasha ibishoboka byose iyi mitwe y'abajenosideri ngicyemezo cyafashwe Kongo rero ntizamburwa ibice byari byo byose abajenosideri babarizwa muri iyo mitwe bagiye guhaguruka bahashye M23 imitwe ya Wazalendo yatangiye kwifatanya n'ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kurwanya M23 hashingiwe ku masezerano yasinyiwe ipinga ni muri Gicurasi 2022 ibi rero Murumba yigeze no kubivugaho agira ati twakoze ikiciro hariya ipinga ku itariki 5 kugeza tariki 9 Gicurasi 2022 maze dufata umwanzuro w'uko igihugu cyacu cyongeye guterwa tugomba rero kureka ibyadutandukanyaga nk'abazalendo nibwo rero twatangiye urugamba rwo kurwanira igihugu cyacu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo Jules Murumba akaba kuri ubu acinyakadiho avuga ko ubufasha bwose bari bakeneye mu gutangira kwivuna habo mu bwoko bw'abatutsi ko Tshisekedi yabubemereye iyo foto nayo buriya ni ikimenyetso kibigaragaza nagiraga ngomba bwire rero murabizi ko ejo bundi Kenya yatashe imaze gutaha ruhinda yararaswe amaze kuraswa leta ya Kongo ntago yabyihanganiye n'abarundi babandi bari bari muri ntuza mwibuke yuko ruhinda yabaye Burundi please yabaye Burundi yatojwe n'abarundi sibo bamutoje ariko nibo bamusupportinze no kumuzajya bamuha amafaranga mbese n'ingabo uyu munsi forces zayese zari muri ICRAF zahindutse z'abarundi zahindutse zagiye ku ruhande rwa FRDC tuvugana turimo turarwana urumva so nagiraga ngo mbabwire ngo ibi bintu ibiganiro biri chip ni distractions zo kugira ngo tuve kuri topic zireba zinafite na impact ku buzima bw'abantu twakagombye kuba turi ku debating aho tugaragaza icyuma Uburundi bwari bufite bustabinga EAC mu mugongo iminsi yose amezi yose bumaze hari muri Kongo uyu munsi wa none rero nabivuze muri space ejo bagira ngo ndi umuhanuzi if you guys remember hari umuntu wambajije ikibazo kijyanye n'icyo ntekereza ku kugenda kwa EAC no gusigara kwa Barundi ese nabo bazagenda nababwiye niba ari Abarundi bafite option ebyiri gukonvatinga zirangabo zari ziri kuri ground zigahinduka adui n'ubundi bari basanzwe bayikora mu rwirwihishwa
bagahinduka forces zirwana bagahinduka bakayase ariko bakica abana bacu amen bakabakomeretsa cyangwa bakabagambanira ariko badafite icyo babakora uyu munsi rero beruye kuko nani mandate ya yase kigihari kubera rero itagihari abarundi beruye bashobora bajya kuri side y'interahamwe ubu tuvugana rero ha igisigaye nuku uzana imirambo yabo nk'iyindi yose nabonye ejo n'izo mbunda bafite kandi bibunda nabonye bishaje ejo naravuze nti bibunda n'iby'abarundi n'ubundi nta nibo bantu bari disorganized niyo amiri disorganized ifite n'ibintu bishaje mwabonye iretre y'ubushize mbere yuko yase deploying muri Congo bari basabye Congo imbunda bagomba gukoresha seka abarundi barakenye ntibashobora no kwigurira imbunda urabibona barangiza ejo nimubona imirambo murajya kumva mwumve ndababwiye ngo mubahereza amasaha muraza kubyibonera mwebwe mwenyine nimumbabarire dufakasinge ku kibazo kiwacu kibibazo biri kubera bitwugarije nk'abantu babatutsi cyangwa se basa nk'uko dusa niba n'iryo zina tutarihuriyeho ariko tureke kugira ngo tuze hano tuvuga ibintu bidafite aho bidutwara twese rero nagira ngo mbabwire nicyo niyo update muri iki gitondo hariho multiple fronts ziri kurwana na bipostinze hano hejuru kandi abarundi bari kurwana abarundi EAC ubu tuvugana barimo bararwana icyo kintu mukivugeho mugaragaze uburyo abarundi ari adui nk'igihugu bakaba adui nka yase bakaba adui nk'ingabo z'u Burundi akaba ari abantu bari mu bantu bashaka ko dushira mu bisha abanyamurenge ba abarundi leta y'u Burundi bari barimo Jacques wakwimutinga okay sorry my grand frère babishe mu gatumba agatorwasa bakaba bakiri muri leta batigeze babafunga uyu munsi wa none bakaba bafite gahunda n'ubundi nuko bakiri bize hariya kandi bakiri bize hariya muri noro badafite ububasha bufata buhangana na barabana bo muri noro nabo muri side kandi mwumvise ibyo bakorewe muri side bagerageje ndagira ngo mbabwire ngo umugambi w'abajenosideri numwe uriya mu president n'umujenosideri yatoje abajenosideri zira mbonera kure n'aba genocideri bari hariya muri Congo gukora genocide icyakora hari amakuru meza nuko at least finally umwanzi agiye ku karubanda twari dusanzwe tumukeka twari dusanzwe tumuzi ko hari ibikorwa biri shredi akorera muri background agahereza umwanzi amakuru ibyo yumvise mu nama agahereza umwanzi buri information yose ishoboka ifatanye nawe inka zahungiye aho abaturage bagiye aho abo mu bwiza bahungiye bariya bari mu bantu batwibiraga inka bari mu bantu batwitse ku mazu yo hari akunturo uyu munsi wa none bari joininze urugamba ku mugaragaro nubwo nabari bafashwe nabo bavaga hari ariko inkuru nziza nuko bamenyekanye bagiye ku mugaragaro bidekaraye burundu icya kabiri nuko ingaruka n'ingorane bagomba kubyirengera kandi mureke mbabwire nta murundi wakandagiye iwacu uzagenda amahoro nagenda amahoro uzagenda amahoro azaba afite ijisho rimwe cyangwa se afite ubwonko butagikora cyangwa amaguru ukuguru kumwe cyangwa se nta maboko afite icyo bakimenye abarundi batangiye intambara ariko abana bacu bazayirangiza icyo turakize